reka mbahereze ikaze aho muri hose hatandukanye mbabwire ngo amahoro y'Imana abane namwe kandi gahunda zawe zikomeze kugendekera neza aho uri hose hatandukanye y'Imana Impanuro TV na gahunda zikomeje kugera neza kuko mukomeje kutugaragariza urukundo n'ubufatanye ku bikorwa bitandukanye tugenda tubagezaho haba amakuru tubasangiza haba itekezo mu gihe namutwereka mbifurije amahoro mu byo mukora byose aha ngaha turi ni mu murenge wa Kansini mu karere ka Gisagara n'intara y'Amajyepfo muri rusange cyo gucyo ni kimwe n'ikimwe cy'u Rwanda cyo gukimisoza igihumbi cy'amahoro n'umutekano n'iterambere bya buri munsi twaje aha ngaha kugira ngo dukore igikorwa giteye gutya ubushize ko twaganiraga hari umugabo bigaragara ko twasuye witwa Paulo ni umugabo ufite imyaka muri 40 n'ingahe gutyo twageze muri karitsiye ahantu atuye arimo ariko ntabwo turamye ngo urugo n'uruhe ariko turagenda tubaza abatoyi batandukanye mugabo amakuru biragenda akazi kagiyemo reka tuvugane gato amakuru se amakuru ni meza kagare kawe ndabona waragahinduye inyenyeri none kase ariko uri gutwara abagenzi kwatuje hangana ngira ngo nkuyoboze ku mugabo witwa Paul uramuzira Paul mugabo w'umuzamu ubakora ubukazi kuzamitumba gutyo tuye muri kano gace hano hafi ya kagari ndamuzi atuye hehe ni hafi aho nko muri metro 200 mwari mugiye kuhagera bahaturangira neza se ku buryo turangira fati niye kuri biriya biti se cyangwa yari wa mahorora nta mahoro nta mahoro mwe muravahe twe turabanyamakuru tukorera televiziyo yitwa Impanuro TV twari tuje aho tumusure ubushize twari twaganiriye kubera ubuzima yari abayemo no kuba yiga yenda ari umuntu sinzi niba ubizi ko yiga kuba yiga afite hejuru y'imyaka za 40 ingahe gutyo niyo mpamvu twari tuje aho kugira ngo tumusure turebe kugira ngo twatubwiye ko abaye mu buzima muraho nanjye twari tuje aho kugira ngo tumusure turebe se abayeho gute atuye ko abaye mu buzima bubi uko inzu yamugwiriye n'iki bagira ngo tuze turebe se nibyo koko ese nk'abo yenda tuvuge yenda tugizamo yuko waduhuye nk'aho umuturanyi uwo mugabo ubundi abayeho gute niba hari ikintu umuziho yewe uwo mugabo Paul ndamuzi Paul ukuntu abayeho ni umuntu nyine sinzi niba hari ni umuntu wigore waba mu rugo wenyine nta mugore bari kumwe ari kumwe n'utwana mbese ubuzima ntabwo bumeze neza nyine ubuzima ntibumeze neza rega umuntu urara isamu nta buzima buriya babahembwa nk'ubwe nk'abazamu abazamu se abazamu wagira ngo ubahe hari amafaranga baba bafite nta urenze amafaranga nka 700 cyangwa 800 n'inshuro ku munsi aba ari make cyane ni make afite abana bangahe se Paul ubundi Paul ndumva afite abana batatu none se ubundi umugore we yagiye hehe bimeze bite kuvuga ngo ari imana wenyine umugore we barabanaga baza gutana umugore nyine amusigaho nigeze no kumva ngo bari mu manza sinzi uko byari bimeze reka tugire turebe harya ngo ni hese cyangwa nkire ku kagare kawe twihute tugereyo mbabara nkire ku igare ryawe niba ntagutinze ntabwo nkutinze wa mubyeyi nari ngiye ahantu ariko hakane mpindukiza gatoya se mwese muri 200 ngaye mpindukiza ngezeyo ngezayo tutamusanzeyo kameramani wanjye we ari yeranja aze gahora nk'uko nabibabwiraga rero tubuye none umuvandimwe agira ngo tugezeyo tugende tugereyo turebe se uyu Paul mu by'ukuri ibibazo bye ni ibihe kuko mva ngo ni byinshi cyane kugira ngo tuganire nawe turebe se imyigire ye mu ishuri birimo biragenda se arimo aratsinda se gahunda zimeze gute kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda bwendereye muri gahunda zose zigiye zitandukanye iyi ngiyi ni Impanuro TV mwuka byaramwe nimukore subscribe niba mutarayikora kandi aho uri hose gahunda zikomeze kukugendekera neza iterambere rikomeze rigwire mu mirimo yawe ya buri munsi nahangaha yego rero reka tumanuke tugereyo mu rugo urakoze cyane nkaba ngeze ahantu Paul atuye ni ahantu mu rugo ko kubona ko nkuko bigaragara ku maso yacu ahangaha ntabwo ibintu byifashe neza tugeze hano mu rugo tuhasanze aboneka tubasuhuze muraho neza amakuru
makuru nayo uraho neza mwana po siko wagagaye meze bite ape mvuye ahantu hari umuntu wari wampakaraka gutwara ibiti igiti kinyikubiseho ehe natumye n'umwana gafuka kugarenga gacumbi n'wenda bana kananiye gakunaniye ehe dere ngaka gafuka akanze karimo ehe none ubu ngubu ndindi waza gukancumbira ndabana bantu byanze neza neza biranze wa mwana se n'uyu nguyu yatubwiraga ehe wa mwana no ehe nakuye ko nzagusura rero dore ndaje yego murakoze ngo byagenze gute nyine n'umuntu wari umbwiye ngo ngiye gutwara ibiti yari yaduhaye akazi turi abahungu batatu igihe giti nyine cyahise kinyikubitaho niyo mpamvu muje musanga ndyamye ahangaha ntuse kurya yo kuri supanet ubu ngubu si yo kuraramo ubu ngubu kera se ko wajyaga haboneka ibice noneka bitakiboneka umuntu ayiryamaho nyine ntacyo nta gasambi mugira hano misambi ntikiboneka kandi nta kindi kintu umuntu yaryamaho umwana makuru ni amakuru ko tujya kwiga bimeze bite natsinze mbundihira kandi no ku ishuri nigaho numva bavuga ngo ni ibihumbi ikindi batanga kandi numva papa ntiyabibona inifomu nazo zirahenda namwe murabizi ubwo rero niciriye ahangaha maze harya watsinze ku manota angahe 13 niba wari wageze muri primeri mbese ubukuvu amashuri yatangira dore kimwe kigiye gushira n'ikintu kiratashye ntabwo wajya ku ishuri bari bakoreje hehe bari banyereje muri groupe muri groupe ikansi hano hirya harya siko wari watumye ngo ni ikansi ra ni ikansi kuki tutahisemo kujya kwiga ikansi bimeze bite ni amafaranga yabuze cyangwa ni ikindi kibazo cyihariye ni amafaranga yabuze kuko iyo aza kuboneka mbona aragiye amazina yawe ni ayahe harya reka uri gushaka amani karebu ubu ngubu se biba bimeze gute ubuzima hano wabwifashe gute mu rugo ubuzima nyine iyo hari igihe ubura neza neza bikanga urangiza ukabireka ntacyo wabikoraho mbese muri rusange ubu ngubu paul hano mu rugo bimeze bite kuko turabona wavunitse n'uwahiraga abana abo biraza kugenda gute ni ikibazo gitoroshye nyine nange ubu byanyobeye ubu nyine naho imana yonyine ntakunde ubu si umunsi ifunguro riraboneka gute paul kuko tuwe kora n'umurima wigiriye aho ndabona ko nari mbonye nyine aka ni agafuka kava mu bigori bita pamu ndende rero umwana uvukaza kakafunga ubuze uragashobora ko tubona wagagaye n'abara ntibakarya ntacyo ubuze akazi k'izamu biragenda gute ntibaraza kukwirukana akazi k'izamu ko nyine ntabwo ngubu udafite amagara se ibyo wapi ubwo nyine araharara aho ngaho simbizi kubera ubugende ubuze ikintu hano mu rugo gihari uvuga ati ahangaha bimeze gutya nicyo kiraza kudufasha kubaho ni ikihe kugira ngo twumve niba koko hari imibereho mufite ahangaha keretse nyine ni ubundi se ko abantu barya ariko nakoze iyo ntakoze nyine nuko mbese uyu mwana wawe wamujyanye muri nayo nakiga koko yenda kugira niba yabuze amafaranga kujyana muri iyo mashuri akomeye umujyanye muri nayo niyere kwicara ahangaha yiga nibyo arimo kubwira nubwo atabigusobanuriye nayo naho ni 900,000 batanga kandi 900,000 se nabibona ntabyo nabona ku kwezi arya ahembwa angahe kuri aka kuza amagwe 12,000 kandi nyine bayatanga nyine ukwezi gushize ubu se tuvuge mu by'ukuri ahangaha nta n'ubuvugizi wigeze usaba no mu buyobozi nabwira ati bagufashe umwana yigira ubuntu wenda imyambaro agerageze gushaka iyo afite n'iki ubuvugizi nyine bambwiye ko bwanze kuko nta mishinga ikiboneka ino kandi n'umudugudu wambwiye yuko nyine ubwo nta bushobozi bwabo babona banyandikira urupapuro rwo kujya ku kagari nyine barampakane bambwira ko bitashoboka kubera igise kandi tubwiza ukuri ubundi utubwire cyangwa wowe hari ukuntu ushobora kuba utabana neza n'abayobozi udakurikiza gahunda za leta akavuga ati n'ubundi wowe nta gahunda witabira ntacyo twaba tugufasha oya nta kibazo niyo abaturage mwabaza imirimo nyine imiganda turayikora bisanzwe n'inama tukazumva ntabwo twakwigomeka kuri leta harya dusobanure neza tugezamo ko tugeze hano mu rugo mu by'ukuri umudamu wawe uyu munsi ari hehe se bimeze bite ni umwana yakubwira umudamu nyine yarigendeye agenda avuga nyine ko atashoboye kubana n'umuntu w'injiji utarize nibwo nafataga icyemezo cyo kujya kwiga ariko nabwo ndabona ari ibindi bibazo nyine kwiga none se ubwo nzabikomeza mbona n'abana nta kintu bafite
nabwo ni ibindi bibazo woze kwigiye kubireka turabona iyo mvune yawe yaje uyu munsi ni ako kazi n'ukikagiyeho ishuri ni kirisubiyeho no guhera abantu n'ukibishoboye urabona bigiye kugenda gute uyu munsi nyine ni ikibazo kitorohiraho byanyu byangoye ariko nyine je numva mfite imbaraga nakwiga ariko ikibazo ni ubushobozi nyine nicyo ngabura abana kwiga je numva nkibikunze uracyabikunze ese uyu munsi hari abamwe badusangiza ibitekerezo akavuga ati uyu mugabo kwiga yabyihoreye agahahira abana agashakira abana agahengera abana akagira gute akabakorera wowe ibyo bintu byumva gute ikibazo rero iyo ndeba ejo hazaza ku muntu utazi gusoma no kwandika nabyo ni ibindi bibazo numva rero nubwo nabireka wenda kubwo ubushobozi ntegwanyira ntago nabanyigezeho bishoboka rero rwose numva mbonye uburyo nakomeza nkiga ko kubireka narabitangiye n'undi byaramvunye nabyo ni ibindi bibazo hangaze tuko tubona inzu yawe nayo iri mu manegeka pe iri muri buzirara zigiye biragenda gutemeze bitangara inzu nayo ni ikibazo nyine babona nyine hari umugabo wajyaga no kugira ngo bimere gutya ni umugabo wajyaga gufasha w'umupasiteri witwaga Gaposi nawe yaje gupfa nyine niwe rero wajya gushakira uturaka nyine yarapfuye niwe wajya gumfasha se tuvuge ndo ukibana n'umugore wawe yenda nta kintu mwize nta mirimo mwari mufite mwagiraga ese ubuzima bwaje guhinduka gute kubigira wowe na ubona biteye agahinda kuri kano kageni wowe tugusanze uyu munsi hano urabona nyine ahantuye urabona ikibanza uko kingana naha nyine nta handi kandi angana aho nahaguriwe na mukuru wanjye yaje gupfa ubundi uri hano gutya gusa nyine nyine ndanga gutya gusa n'abantu bana ahubwo ubu hari utundi twana tudahari tubiri twagiye he kamwe kari kagiye kwiga ariko kaje karacyari gatoya undi akandi ko kararwaye ko kari karyamye hariya kakakobwa ubuse mugira mituwerera mituwerekeze tukiri mu cyiciro cya mbere nubwo twayibonaga ubu barabazamu bashyira mu cya kabiri nyine ubu mwateye imbere nyine gahunda zimeze neza ahubwo usajya ngo ni n'icya kabiri hano nyine abaturage hari igihe ushiduka bagushyize no mu cyiciro cya gatatu uri mu cyiciro cya gatatu ndumva ari icya gatatu sinabirebye ko ndumva ari icya gatatu ndimo ubuse iyo mvune yawe iraza gukira gute wowe ukabyara we nyine uragenda ukegera nk'umuntu w'umukecuru akagukanda hari imiti wakandisha ubuse ibyo bintu urabyizewe koko nyine aragukanda nyine ukaguma gutyo ubundi wabona nk'amavuta y'inkwi yasabye ukajya usigaho kandi nkane na karibu karibu gira hino nyine tuganire mbwira amakuru karibu ubundi amakuru yawe bimeze bite ubu ngubu makuru nayo nyine ni yayandi bimeze bite rero ayo yandi nayaye dusobanurire neza twumve ese mu by'ukuri bimeze bite ubwo nyine naje gutsinda noneho nabaza bafati nzajya kwiga ryari akambwira ati wahita nzara cyari igihe noneho naje kumwegera ati ufite amafaranga yo kundira cyangwa ntayifite arambwira ati mwana wanjye nawe urareba ubuzima tubayemo ihangane ube wiga nayini nayo nzajya ndeba nzajya ndeba umugiraneza nabonye akazi noneho yakabura masi aravuze ati ni ukwishyura ukwishyura igihembwe ku gihembwe nuko rero ubushobozi bwarabuze uguma hano mu rugo ubuse tuvuge imibereho yawe nimeze gute turabona niki dusanze hano usoma igitabo ese gusoma ibitabo urabikunda niko wari kwitomera igitabo niko none se urabona karebo ubu kwiga byawe byararangiye bimeze bite urumva nta cyizere ufite cy'ejo hazaza se ntaba runaka wigeze wumva bashaka nko kugufasha yenda nka hano ngo ujye gusaba nk'abayobozi cyangwa se usabe nk'ikigo ko wakugira ubuntu bimeze bite ntabyo ntabyo ntabwo babyemera kuko abintu nabo bose ntibabyemera abayobozi nawe twagiye kubareba baravuga ati igice cya gatatu nta mishinga imishinga yararangiye nkumva nyine agahinda karanyishe nyine umva agahinda karanyishe ubundi nyine nza kwiyakira ubu uri ahangaha gutya ubu se yenda tuvuge kano gafu papa wazanye urabasha kugakora kugira ngo abone icyo arya kuko kuva mu gitondo sinabishobora kuko kuva mu gitondo ntararya nta funguro na rimwe na rimwe na mbaro wafata
Ese tuvuye karembo kuko kwigura bikunda ese mu byukuri bimeze bite byawe no kwiga wumva kwiga ubikunze ubonye nk'uburyo wakwiga ukagera kure kwiga ndabikunda none ngubu ndacyabikunda nubwo ntariyo ariko ngize amahirwe nkabona uko njya kwiga nakwiga wakwiga bikunze kandi mbishaka urumva ahantu kure ushaka kwiga ukagera ari hehe urumva nakwiga nka umwarimu cyangwa umudogiteri kaba nk'umudogiteri mu biki hari abadogiteri b'abaganga hari abadogiteri mu by'ubwarimu hari abadogiteri mu bintu byinshi bigiye bitandukanye ushaka kuba dogiteri mu biki umuganga kuhita umuja kuba umuganga nkajya mvura nk'ab'imvune zishe abapfungu iyo nza kuba mfite ubushobozi ku bw'imvune ntago aba ameze kuriya mu bibona ariko nk'ubu ngubu nyine kubera nta bushobozi ntabwo nabishobora ese ku kigo wiga umwari wabaye wa kangahe ni nabaye uwa mbere warabaye uwa mbere muri kano gace kose se kabino bigo biri ahangaha wari wabaye wa kangahe ni nabaye wa gatatu urabaye wa gatatu ese tuvuge uyu munsi urabona kwiga yenda abandi basa nk'abo bagusize ubu habonetse uburyo kwiga wagenda kwiga ukajyana nabo uri tayari ni iki kintu gituma wumva ushatse kwiga ese ni iki kintu wumva wamarira abandi bantu uramutse wiga wize ukagera kure nanjye nazajya mbafasha nyine kugira ngo abana babo batamira nkanjye ese mama wawe muherukana ryari duherukana kera nkiga mu wa gatandatu mbese byagenze gute kuke itandukanye na papa bimeze bite tubwire nyine nibwo duheruka guhura ariko batanye kera ubwo nyine yaje kudusiga niga nko mu wa kabiri nyine bakatajya bambwiye ati wowe nta kintu wakwemerera udafite inyoko kintu ushaka kwiga ubivemo ujye gushaka umuntu uzajya uvumira akaguha amafaranga ndavuga ati ngiye ntabwo nzajya njya kwiga ntabwo nzajya njya gukora amafaranga aho nagiye kwiga nzajya nemera njye kwiga ariko ntariye noneho nibwo haje umwarimu witwa mama Benita akazajya mbaza niba nariye ubundi akajya kungaburira mama Benita atuye hehe atuye ku Kinyinya hariya Hepikasi nose tuvuge uyu munsi wenda urumva ari iki cyakorwa kugira ngo usubire ku ishuri icyakorwa nyine ni uko mwatuvuganira ubundi akabona ubushobozi nkagenda urumva ubushobozi uramutse ubonetse wakora pe niko se Paul we karame bimeze neza koko kumva umwana agahinda ari kenshi cyane koko ubundi nuko wenda ntanabibabwira ngo bishoboke uyu mwana adirikine igitabo yarimo asoma ni icya siyanse yewe wenda nubwo ntanabishobora ni mu muhikiza buri wese atagishobora umwana wanjye azi ubwenge ariko ikibazo ubu mbona umva byaranyobeye nabuze ukuntu mbigenza turebemo hano koko nimurebe mu muhikiza ikizamu cyose mwamuha yagishobora urasobanutse nagira ngo numve koko niba utyaye kandi ibintu ubyumva uri tayari afurika igizwe n'ibihugu bingahe 54 ngiye kukubaza rero zimwe muri kapitali z'ibyo bihugu kandi ndabizwi cyane kapitali y'afurika y'epfo urayizi yitwa gute Pretoria mwana uri tayari ngiye kukubaza ikindi gihugu ntugishobora koko ndahita mvuga ati wa mwana koko gahunda zimeze neza kapitali ya Mauritania urayizi yitwa gute ni wakacoti mwana wasoma none se tuvuge muri rusange urabona yenda kwiga kwawe ndabona bisa nkaho inzozi zawe ziri kugenda zanga bitewe nuko ubushobozi birimo burabura nawe ugiyemo biri kwanga ngo ni ibyiciro by'ubudehe bya gatatu ubundi amaherezo yawe urabona ari ayahe wowe ubungubu ndareba nibimara kwanga nkabona nk'umuntu umpa 700 nzareba nkaho ndangura ubunyobwa cyangwa amagi nicururize ndebe ko nabona amafaranga hanyuma nimara kunguka nzareba ukuntu usubira sinasitora mu wa gatandatu nasibiye ahubwo nzajya kwiyandikisha kwa masera gusa urabona utarimo urakererwa ubu ni undi mwaka nyine ujya guteza undi mwaka ariko urabona haracyari kare ubuse tuvuge ni urugero yenda tubwiye ati yabonetse umuntu ntere wunga byakunda ese ko ubona biri kugenda byanga urabona yenda wakora iki kugira ngo uhamagarire abantu niba wumva ari n'umuntu ufite umutima wo gufasha kugira ngo yumve niba yafasha wowe ni iki kintu wumva cy'ingenzi cyatuma bafasha wowe
nareba nareba nk'umwarimu neze yibundi akanshakira umuntu wa wamfashe arabuyize arabari muwize yese ko porwe ubuse urajya uragira kwa muganga bigenze gute managiye biza gushoboka ariko ntago nagiye niko ubuse bose wabarabizi ko yenda wagize ikibazo namutumyeho umuntu ari umuntu namutumyeho ubuse hano hantu porwe kuko niko inzu yawe se bikuye muri iyo kugura biragenda gute byinzu byo n'ibindi bindi nta cyizere nacyo nta cyizere inzu yo ese waba nta n'ikintu washyize kuziko ukajya gutekereza iby'inzu byo n'ibindi bibazo nyine ese madamu wawe ubungubu byararangiye ntabwo muzongera gusubirana cyangwa hari izindi gahunda hari izindi kugira ngo wenda musore nimuze mufatikanye kubaka runo rugo nuko n'abandi bana badahari nta kibazo ugiye naramukundaga ariko nyine byabaye nk'uko yigendera nyine ese ubu mumaze imyaka afite aratadahari yarataye abana ntuse ahangaha hano buri tuvuge n'urugero nkawe urabona hari imibereho uriho hari ubuzima uba ufite bugiye butandukanye ndetse mwe n'icyizere urumva cyaragiye gitakara Paul nagira ngo numve tuvuge se intego zawe muri rusange ni izihe yenda urabona wavunitse yenda sinzi niba ibyo biraza gukira vuba nawe ugasubira kuba washakira abana icyo kuri cyane wabonye ukuntu ryabaye ryabyimbye ntahangaha ryavunikiye niko tubwire dukore iki ese umuntu yakora iki ko nirukanse narirukanse ashaka ndeba kugira ngo ndeko nabona ubuvugizi mbona biranze n'uyu mwana ngicaranye hano ari ukumbona nyine byanyobeye ubundi nabaga ngiye kwiga nkamushishikariza kwiga n'ibyo umwana ajya anambwira ati washishikarizaga kwiga ndiga none dore nicaye ahangaha nyine ubungubu byaranshanze nanjye nabuze icyo nakora ese wenda urabona yenda hari ukuntu uri kubona ibintu uravuga ati kino cyiciro cy'ubudehe niyo kiri gutuma yenda n'umwana atabona nawe baterankunga bitewe n'uko ari icyiciro cya gatatu hari icyo mugize musa kugira ngo icyiciro kibe cyahinduka narirukanse baramubwira ngo ibyiciro bazabihindura ngo mu kwa kane mu kwa kane nimba azaba yicaye ahangaha kugira ngo bazakire mu cyiciro wenda bamfasha simbizi ntuse Paul we uyu munsi nta bavandimwe ufite cyangwa inshuti imiryango n'abandi bantu wenda bashobora kuba bafite ubushobozi bwo kuba wenda batabara uyu mwana yewe ntabwo nagiye niruka nka hirya no hino biranga mbese ni uko tujya ku murenge nyine no ku kagari nta handi hantu kugira ngo rero wenda kari abandi bantu bagufasha keretse bishoboka bumwe bwe mukaba mwadukora ubuvugizi wenda arimo mu byashoboka none se tuvuge po uyu munsi tuvuge nyine nibyo ndi kukubwira abavandimwe bawufite bakomeye ni abahe cyangwa se abandi bavandimwe batinda bamfasha no kubona nk'icyo kirakenda hafi ntavunitse cyangwa se kuba bamfasha yenda nkajya mbakora bicyo ariko umwana akabona ibyo bihumbi icyenda byo kujya hano muri nayini akaba yakwiga niba yenda kuri izo ibyo bihumbi ijana nabyo kujya kwiga hariya ikansi byaranze yewe ntabwo mbona abavandimwe ngira se karabo duhora ku muhanda w'inshuti zanjye z'abazamu nabo ko mbona nta buvugizi babona nibo nshuti ngira nyine zo mbona babagira n'abandi mbona babagira ikintu bamarira abandi nabo barimo bangi bo ku ishuri nabo nta kibazo basaba gufasha ikigo nabo nyine nabo urabona nabo bafite ingo bitaho icyo bamfasha ni amasomo nyine nta kindi ibindi bibazo byo n'ubundi bababwiye ko babizi ariko nyine ntacyo babikoraho rero nagira ngo wenda tukureke turebe ko niba ari cyo twakora kugira ngo tugutabarize ariko kugira ngo twumve yenda ubu ngubu tugusize he kugira ngo n'umuntu udukurikije ngo ati yenda usigaye aha ngaha ubundi twavuga ko niba turagiye tugusize hehe telefone watubwiye ko ari ugutera ugashyiramo simukadi simukadi ni izawe ariko kuba watiye bimeze bite ubu ngubu tuvuga tugusize hehe twamenya amakuru yawe gute nyine uko bimeze telefone igihe ifite amasimukadi nayo ifite agatelefone kaza gutaka ariko n'ubundi kahoraga gapfa simukadi nzitiza nyine umuntu niwo zishyiramo iyo bamuhamagaye akaza akambwira abari hafi cyangwa hari igihe kuko afite n'indi telefone nari ijya mpande iyo ngiyo nyine nkayigenda ariko simukadi ni izanye n'igihe nazibarujeho ni nimero ni izihe rero ni 0 7 8 23 4 6 0 nisubiremo ni 0 7 8 23 4 6 0 Paul reka tugende turebe mwana rero reka tugende tugere tuko turi kwari ikintu cyakorwa kugira ngo
gahunda zawe zikomeze kukugendekera neza kandi muri rusange nizeye ko hari yagiye gukorwa kugira ngo bintu bigende neza haba ari umuntu dukurikiranye haba ari umuntu wabukuze ari umuntu ufite umutima wo gutabara ari umuntu wabufite umushinga runaka wafasha uyu mwana kugira ngo yige kurumva umwana abaje kuba wa gatatu mu rwego rw'akarere numva ni ikintu kiba gikomeye cyane nagira ngo rero tugende dufatikanya kugira ngo dusangire amakuru dusangire ibitekerezo dusangire ibintu bigiye bitandukanye kugira ngo turebe hakorwa iki se gahunda zagenda neza mu ruherwe kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza kandi tukomeze gufatikanya kubaka igihugu iyi ni Impanuro TV ikora subscribe niba utarayikora kandi warayikoze ndagushimiye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.